Ku isaa sita n'iminota 45 BTN TV turi mu mujyi wa Kigali aho nkuko mubibona inyuma yacu hari imodoka ihahiriye yo mu bwoko bwa Benz igakongoka mu gice cy'imbere cya moteri. Reka twegere bamwe mu baturage babonye ibingibi batubwire uko byagenze, dore ko binavuga ko bagerageje kuzimya iyi modoka ndetse banasunika izindi zari ziri hafi kugira ngo zidafatwa, ndetse bakaba banakoze n'igikorwa cyiza cy'ubutabazi bwo gutabara abana babiri nyiri iyi modoka yarasizemo agiye muri botike. Yarimo abana babiri ubwo twege twari hirya aho gutya dusanga yafashwe n'inkongi y'umuriro, usibye ko nyirawo yari yamaze kuvamo ajyamo hari amuduka. Ubwo natwe tugerageza kuba twafanamo abana bari barimo ari babiri, ubwo dushaka ubutabazi turabubura. Bigezeho rero njyewe n'umugabo wanjye twari kumwe hano niwe wagerageje gufata uko byakabaye bitangira, agerageza kuba yabikamera. Uragira uti umugabo yaravuyemo agiye muri butike yasigayemo abana, uyu mugabo atarimo? Ntabwo yari arimo, hari hasizemo abana babiri. N'abana bangahe? Babiri. Hanyuma mwabakuyemo yatangiye gushya? Yari itangiye gucumba umwotsi. Ok, sawa, murakoze cyane. Yego namwe. Mama, ngo byagenze bite mwe mwabibonye? Twebwe nyine twabibonye imodoka yatangiye iri gucumba izana umwotsi mwinshi cyane, irangije irashya. Gusa ikigaragara abanyarwanda bafite ikintu cyitwa kumvikana no gutabarana, bagerageje kuzana amazi baramena kuko kizimyamoto hageze ikererewe, baragerageza bazana ibitaka bakajya bamenaho kugeza aho ubutabazi buziye. Ariko ikigaragara Imana dushimye nuko aba bavuyemo ari bazima nta kibazo, kandi ikindi abanyarwanda bafite umutima wo gufashanya. Nibyo kwishimira koko. Ariko se katari ubwa mbere atari n'ubwa kabiri imodoka zifatwa nk'inkongi zigashya hano mu mujyi wa Kigali, mubona bishobora kuba biri guterwa n'iki? Ikintu kiri kubitera rero buriya ntabwo icyo cyo ntabwo nabasha kugisobanura cyane ko ari ibyuma biba byarakozwe n'abazungu, ntabwo wamenya ikiba cyabiteye. Sawa, murakoze cyane. Murakoze namwe. Twebwe nyine twabibonye imodoka yatangiye iri gucumba izana umwotsi mwinshi cyane, irangije irashya. Gusa ikigaragara abanyarwanda bafite ikintu cyitwa kumvikana no gutabarana, bagerageje kuzana amazi baramena kuko kizimyamoto hageze ikererewe, baragerageza bazana ibitaka bakajya bamenaho kugeza aho ubutabazi buziye. Ariko ikigaragara Imana dushimye nuko aba bavuyemo ari bazima nta kibazo, kandi ikindi abanyarwanda bafite umutima wo gufashanya. Nibyo kwishimira koko. Ariko se katari ubwa mbere atari n'ubwa kabiri imodoka zifatwa nk'inkongi zigashya hano mu mujyi wa Kigali, mubona bishobora kuba biri guterwa n'iki? Ikintu kiri kubitera rero buriya ntabwo icyo cyo ntabwo nabasha kugisobanura cyane ko ari ibyuma biba byarakozwe n'abazungu, ntabwo wamenya ikiba cyabiteye. Sawa, murakoze cyane. Murakoze namwe. Imodoka irimo itambuka, tubona umuriro utangiye urazamutse. Ubwo nkatwe nk'urubyiruko dukoresheje imbaraga tumena ibirahure by'izindi modoka zari ku ruhande, turaziterura tuzigezeho, urazibona hariya ku ruhande ko twazigijeyo. Twaziteruye ibise ni ibisheke, nuko twari tubonye impanuka. Twakoraga ubutabazi. Hari abavuze yuko ngo hari harimo abana, umugabo yari yamaze kuvamo, bose bavuyemo ntawagize ikibazo. Ntawagize ikibazo. Si ubwa mbere si n'ubwa kabiri imodoka ziri gufatwa n'inkongi gutya mu mujyi wa Kigali ihagaze ukabonera gurumanya, bishobora kuba biri guterwa n'iki? Hari igihe aba ari abakanishi babi cyangwa se ari kontorore ituzuye cyangwa batarebye ko amazi arimo. Ubwo bishobora guterwa n'uburangare rimwe na rimwe wenda ashobora kuba atahuye. Oya, agisida ntabwo wayitegura. Sawa, murakoze cyane. Nibwo ngo bigenze bite mwebwe mutabariye hafi? Ukuntu byagenze twayoraga umucanga bigeraho naho itaka twaribuze. Noneho twebwe twabonaga natwe biri bubyara ikindi kibazo ku zindi mpande, noneho ku zindi mpande kugira ngo twebwe dutabare nk'abantu tuba hano mu mujyi nangwa tubakorera, twebwe twashakishije itaka kubera ko ntabwo bari gufata umuriro ngo uvange n'amazi ngo bikunde. Twebwe twashakishije uburyo twashaka itaka ku buryo bigeraho noneho kizimyamwoto ije nyuma hashize iminota myinshi, kandi iyo modoka irimo ishya kandi yahiye igenda. Ikintu twabashije gukora nuko twarekuye abana bari barimo, nibo twabashije kurokora
none tumaze kubarokora tubashyira ku ruhande none tushaka Imitambuka tubona umuriro utangiye urazamutse ubwo nkatwe nk'urubyiruko dukoresheje imbaraga tumena ibirahure by'izindi modoka zari ku ruhande turaziterera tuzigeze urazibona hari ku ruhande ko twazigijeyo twaziteruye ibise ni ibisheke nuko twari tubonye impanuka twakoraga ubutabazi bose bavuyemo ntawagize ikibazo ntawagize ikibazo ukuntu byagenze twayoraga umucanga bigeraho naho itaka twaribuze noneho twebwe twabonaga natwe biri bubyara ikindi kibazo kuzindi mpande noneho kuzindi mpande kugira ngo twebwe dutabare nk'abantu tuba hano mu mujyi nangwa tubakorera twebwe twashakishije itaka kubera ko ntabwo bari gufata umuriro ngo uwuvange n'amazi ngo bikunde twebwe twashakishije uburyo twashaka itaka ku buryo bigeraho noneho kizimyamwoto ije nyuma hashize iminota myinshi kandi iyo modoka yari irimo ishya kandi yahiye igenda ikintu twabashije gukora uko twarekuye abana bari barimo nibo twabashije kurokora noneho tumaze kubarokora tubashyira ku ruhande noneho dushakisha ikintu bita itaka no kurokora izindi modoka zari ziri ku mpande kugira ngo inkongi y'umuriro idafata izindi modoka twanaziteruye hari imodoka uri kureba ari kandi n'abashoferi bazo ntabwo bari bahari ariko twe twaziteruye tuzikura mu nzira kugira ngo bitaza guteza ikindi kibazo kugira ngo izindi zifatwe n'inkongi y'umuriro icyo twakoze ni uko twebwe twabashe kuyorera itaka dushyira ku modoka ariko izindi twamaze kuzikura mu nzira noneho kizimyamwoto yo ije hashize iminota 30 ariko abaturage bari hano muri komeresiyare babashe kugerageza buriya ikibazo ukuntu kimeze hari abantu bajya gutwara imodoka batabashije kureba kontorori yayo njyewe mbona ikibazo ari ikibazo cy'amazi amazi yayo nta mazi yari arimo kandi yiza kugira kariya kazimyamwoto k'imodoka yari kuba yayidepanye ariko imodoka na kizimyamwoto yari ifite ubundi igikwiriye ni uko imodoka zose bafite imodoka bajya kwatsa imodoka babanje kureba ikibazo imodoka ifite noneho akibera yayifite kiriya kizimyamwoto kiriya cy'imodoka ntabwo yakagombye kuba igeze ahangaha mu by'ukuri ntacyo abantu batakoze ahubwo turashima Imana kuba nta muntu uhiriyemo saba murakoze kuba atari ubwa mbere ni bene ubwa kabiri imodoka y'imbwirizi iri mu muhanda igafatwa n'inkongi ikagurumana ndetse igakongoka kizimyamwoto itarahagera aba baturage bari hafi reka tubabaze batubwire zimwe mu mpamvu zishobora kuba zitera ibi hari abantu bajya gutwara imodoka batabashije kureba kontorori yayo njyewe mbona ikibazo ari ikibazo cy'amazi amazi yayo nta mazi yari arimo kandi yiza kugira kariya kazimyamwoto k'imodoka yari kuba yayidepanye ariko imodoka na kizimyamwoto yari ifite ubundi igikwiriye ni uko imodoka zose bafite imodoka bajya kwatsa imodoka babanje kureba ikibazo imodoka ifite noneho akibera yayifite kiriya kizimyamwoto kiriya cy'imodoka ntabwo yakagombye kuba igeze ahangaha hari igihe aba ari abakanishi babi cyangwa se ari kontorore ituzuye cyangwa batarebye ko amazi arimo umurongo wa telefone avugana na BTN TV umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Commission of Police John Bosco Kabera akaba yagize ubutumwa agenera abakoresha ibinyabiziga by'umwihariko bukubiyemo kwita gukoresha kontorore tekinike y'ibinyabiziga byabo ntekereza ko ikintu cya mbere nk'uko mwari mubivuze ni uko kandi twanabivuze mu butumwa twatanze bw'umugoroba ko buri muntu wese ufite ikinyabiziga agomba kugisuzumisha nk'uko amategeko abisaba kugira ngo nyine turebe ko kidashobora kuba cyateza impanuka rero ntabwo abantu batekereza gusa ngo ni izo mu muhanda imodoka ishobora kuba ifite ikibazo cyateze indi mpanuka mu muhanda gusa ariko impanuka y'umuriro ibaho uretse iyo kotsa inyubako ariko no kuba yatwika imodoka kinyabiziga nk'ibyo ngibyo twavugaga
Ndashimira mugenzi wanjye waruri kuri kamera mumenyereye ku izina rya Wasiri. Nge ndi barashimwe bi Oyikike V Christian BTN TV muri karitsiye commerciale mu mujyi wa Kigali.